Mugoroba mwiza kuri mwese mudukurikiye tubaye ikaze ku mwanya makuru yiteganyagiye mwateguriwe n'ikigo cy'u Rwanda cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Prote dushimiye Imana. Duhereye uyu munsi tariki ya 7 Gicurasi ikirere cy'u Rwanda cyaranzwe n'ibicu byari byiganje byaje kwiyongera ku masaha y'igicamunsi bitanga imvura yumvikanagamo inkuba ahenshi mu gihugu. Ibi ngibi kandi ni nako biteganyijwe muri iri joro. Turateganya imvura iri buze kuba yumvikanamo inkuba ikaba iri buze kugwa ahenshi mu bice bigize igihugu. Naho ku munsi w'ejo tariki ya 8 Gicurasi duhereye ku muyaga hateganyijwe umuyaga uringaniye ushyira kuba mwinshi. Umuvuduko w'uyu muyaga uzaba uri hagati ya metero 4 na metero 8 ku isegonda. Ni mu gihe icyerekezo cyawo uzaba uva mu bice by'uburasirazuba bw'igihugu werekeza mu bindi bice by'igihugu. Ku masaha y'igitondo hagati y'isa 12 n'isa 6 z'amanywa mu ntara y'Amajyepfo mu turere twayo twa Gisagara, Huye, Nyamagabe na Nyaruguru hateganyijwemo imvura. Ahandi hasigaye muri iyi ntara hateganyijwe ibicu bizaba byiganje ariko nta mvura bizatanga. Mu ntara y'Uburengerazuba muri amasaha y'igitondo hateganyijwe imvura mu turere twose tugize iyi ntara n'igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya -13 na -18. Mu majyaruguru y'igihugu hateganyijwe ibihe by'umucyo mu masaha y'igitondo. Igipimo cy'ubushyuhe cyateganyijwe kizaba kiri hagati ya -14 na -16. Naho mu ntara y'Uburasirazuba uretse mu turere twa Kirehe na Ngoma hateganyijwe imvura muri amasaha y'igitondo. Ahandi hasigaye muri iyi ntara hateganyijwe ibihe by'umucyo n'igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya -16 na -18. Mu mujyi wa Kigali mu masaha y'igitondo hateganyijwe ibihe by'umucyo. Igipimo cy'ubushyuhe cyateganyijwe kizagera kuri -18. Ku masaha y'igicamunsi imvura yumvikanamo inkuba iteganyijwe mu turere twose tugize intara y'Amajyepfo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru cyateganyijwe kizaba kiri hagati ya -24 na 27. Ibi ngibi nako kandi biteganyijwe mu ntara y'Uburengerazuba n'igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya -22 na 27. Mu majyaruguru y'igihugu hateganyijwe imvura yumvikanamo inkuba mu turere twaho twose n'igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizaba kiri hagati ya -23 na 25. Ibi ngibi kandi ni nako biteganyijwe mu ntara y'Uburasirazuba n'igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru cyateganyijwe kizaba kiri hagati ya -26 na 29. Mu mujyi wa Kigali ku masaha y'igicamunsi naho hateganyijwe imvura izaba yumvikanamo inkuba. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru cyateganyijwe kizagera kuri -28. Mu minsi ine ikurikira umunsi w'ejo ku itariki ya 9 ndetse n'itariki ya 10 Gicurasi mu turere twose tugize igihugu hateganyijwe imvura izaba yumvikanamo inkuba. Naho tariki ya 11 n'itariki ya 12 hateganyijwe kugabanyuka kw'imvura ndetse ku buryo muri iyi minsi hateganyijwemo ibihe by'umucyo. Mu gusoza reka tubabwire yuko ku munsi w'ejo izuba rizarasa ku isaha y'isa 11:52 z'igitondo rikazarenga ku isaha y'isa 12:01 z'umugoroba. Mwakoze kudukurikira, tubararikiye gukomeza kunyurwa na serivisi za Meteo Rwanda. Tubifurije ibihe byiza.